ntituzabibagirwa uko umunsi ushira, nibuka bya bihe byiza byashize nkabikumbura. Nifuza kugufata mu biganza, kukubwira ko ngukunda, kugutega amatwi, kukureba mu maso, nuko agatotsi kakantwara ngasinzira nkurota. Inzozi nkurota simba nifuza ko zarangira, kuko zituma ndushaho kukubona hafi yanjye. Nguhamagara ariko nakabakaba sinkumve. Suje kandi mbahaye ikazi kuri M250 TV, ikiganiro cyo nivugukire Talk and Heal. Ni ikiganiro kigamije gufasha abantu gukira ibikomere binyuze mu kuvuga ibyababayeho, kikaba ikiganiro kigaruka buri wa kabiri w'icyumweru, naho njye wibategurira nkanabibagezaho ndi Muhire. Mbahaye ikazi, hashize igihe kinini wigendeye, kuva uwo munsi niyo tariki. Iyo mbyibutse uko byagenze, umutima wanjye umera nk'ugiye guhagarara, kuko ni amahano ndengakamere. Uwo munsi imizi n'amashami byaratsembwe, ariko amashami yashibutse, ubu yabaye ibiti by'inganzamarumbo. Uko ngenda nkura niko ndushaho gusobanukirwa akamaro kawe, bikankomerera cyane kwiyumvisha ko utakiriho, utari kumwe natwe. Gusa nanone uko izuba rirasa, imyaka ikera, amashuri akigwa, imikizere cy'ejo hazaza, ndacyariho kandi ndiho ku bwawe. Ubusinyira ishami nabaye igiti, kandi amarira yo kukwibuka niyo akivomerera nticyume. Ubu ngubu mfite imbaraga, ndakomeye, sinkijegajega, mfite icyizere n'ibyiringiro. Sinkikubona ariko urahari kandi uri kumwe nanjye. Ibyo ngibyo simbishidikanyaho na gatoya, meze neza, ndi umuhanga kandi mfite intege, kandi ikivi wasize ndi kugenda nyusa. Gusa nanone nubwo mfite ibintera ingufu n'abanshyigikiye, rimwe na rimwe iyo binkomereye ndifuza ngo iyo ubu hari ubimfashe, ahakomeye unterure uhanyambutse. Uko umunsi ushira nibuka bya bihe byiza byashize nkabikumbura. Nifuza kugufata mu biganza, kukubwira ko ngukunda, kugutega amatwi, kukureba mu maso, nuko agatotsi kakantwara ngasinzira nkurota. Inzozi nkurota simba nifuza ko zarangira, kuko zituma ndushaho kukubona hafi yanjye. Nguhamagara ariko nakabakaba sinkumve. Ese ubu koko ntuzagaruka? Kubimenyera birangora ariko nta kundi. Wagiye tukigukeneye, wagiye tukigukunze, wagiye tutabishaka, tuzahora tukwibuka, tuzahora tukuzirikana. Uruhukire mu mahoro. Mwebwe mwese mwabuze abo mwakundaga, M250 TV tubatuheye amagambo y'ihumure. Mukomere, mukomeze, ntago muri mwenyine. Ikiganiro cyo nivugukire Talk and Heal. Ndabakunda cyane.